Ingoma y'u Rwanda ni imwe mu zatumye akarere k'ibiyaga bigari gahabwa ikirango cyihariye muri Afurika y'Uburasirazuba. Ni muri ako karere abanyaburayi bahageze bwa mbere babonye imiyoborere ishingiye ku bwami batari babonye guhera ku nkombe y'inyanja y'Abahinde. Ntabwo batangajwe n'uko ibyo bihugu byari biyobowe neza nk'uko hari abajya babivuga, ahubwo batangajwe n'urwego rw'ubwami, icyo mu Cyongereza bita kingdom cyangwa se kingship, abandi bakabyita monarchy, mu miyoborere batari babonye ahandi. Mu kinyejana cya 19 iz'ingenzi muri izo ngoma zari zikurikira: hari u Rwanda, u Burundi, u Buganda, Nkore, Bunyoro, Buha, Bushi, Bushubi, Kiziba, Cyamutwara, Bugabo ndetse na Karagwe. Ikibazo cy'ubushakashatsi ni ugusuzuma iby'iyo ngoma yashingiyeho kugira ngo ivuke. Ibubukombe mu misozi miremire hagati y'urusobe rw'izindi ngoma z'abami bo muri ako karere, maze izo ngoma ntizibashe kuyisenya ngo ziyizimize. Intego z'ubushakashatsi ziri ukubiri: hari ugukurikirana ibyerekeranye n'ingabo n'intambara, hakaba no gukurikirana ibyo kunoza imivugire y'ururimi rw'Ikinyarwanda. Akamaro k'iyo mivugire kakaba kari ako guteza imbere ururimi hamwe no kuba ikigega cy'ubumenyi. Biradufasha gushishikariza kumenya ibyo kurema ingabo, kuzitoza umwuga wo kurwana ku rugamba, kumenya neza kuziyobora no gushima abarushije abandi ubutwari, kuko ari byo intsinzi yubakirwagaho. Biratuma tugusha ku mpeta n'ingororano yagenerwaga ubwo butwari. Biraduha kandi inzira yo kumenya inzego z'ubuhanzi mu kunoza imvugo ikeye mu Kinyarwanda. Tubonereho no gushaka kumenya ishimwe abahanzi bagenerwaga, kubera ko ubwo buhanzi aribwo bwabyaye ibigega byo kurinda indangamuco z'u Rwanda. Guhitamo ingabo no kunoza imvugo ni uko aribyo byigishwaga mu itorero, bityo bikaba bitwereka ko aribyo ingoma y'u Rwanda yari ishize imbere. Muri iki kiganiro turibanda ku gice cya mbere cyahariwe ingabo, naho ibyerekeye inzego z'ubuhanzi tuzazishyira mu cyiciro cya kabiri tuzagarukaho mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro. Abahanga bandikaga mu binyejana bya kera guhera mbere y'ivuka rya Yezu bagiye bahunika ubumenyi, ubuhanga n'ubwenge byabo mu bitabo. Abo mu Rwanda bo bagiye babihunika mu mvugo zitanditse, maze bigenda bihererekanywa mu bisekuru kugeza byanditswe mu kinyejana cya 20. Muri izo mvugo dusangamo ahanini ibisigo, ibyivugo, amazina y'inka, ibitekerezo, inzira z'ubwiru, ubucurabwenge, imigani migufi, imigani miremire, indirimbo, ibihozo, ibisakuzo, imigenzo ndetse n'imiziririzo. Ibyo byose byahabwaga agaciro gakomeye ibwami, mu batware hamwe no mu miryango ya rubanda rwa giseseka. Byari ibigega by'umuco, ntabwo kubimenya byasabye abashakashatsi bo mu kinyejana cya 20 kujya i Nyanza ariho hari ubwami. Bamwe mu bandikishije ibisigo, Alex Kagame, nabo mu Bufundu, mu Bunyambiriri, muri Nyaruguru, mu Buyenzi, aho hose ni mu turere tw'ubu twa Nyamagabe na Nyaruguru. Abandi bari batuye mu Marangara mu karere k'ubu ka Muhanga, Igisozi mu mujyi wa Kigali na Rukoma mu karere k'ubu ka Kamonyi, nk'uko umwanditsi w'amateka Alex Kagame abigaragaza mu gitabo cye yasohoye mu 1972 yise Un abrégé de l'ethno histoire du Rwanda, cyasohokeye i Butare mu cyitwaga Edition Universitaire du Rwanda kuri page yacyo ya 12 kugeza ku ya 14. Icyo gihe kandi bwami bari batuye i Nyanza. Abamwandikishije amazina y'inka babarizwaga ahahoze inzuri z'inyambo, ubu ni mu Burasirazuba no mu Majyepfo by'u Rwanda. Ibi nabyo Alex Kagame abigaragaza mu gitabo yise Amazina y'inka, yasohoye mu 1987, agisohorera Butare mu cyitwaga Inelesi. Uwandikishije ubucurabwenge witwaga Rwanyange rwa Ntiyambeshye, uyu yakomokaga mu muryango wari utuye Karama mu Marangara hafi y'Ikabgayi. Ntabwo Alex Kagame hamwe n'abandi bashakashatsi babaye i Nyanza, usibye Padiri Delmas wabaye padiri mukuru wa misiyoni ya Nyanza kuva mu 1940 kugeza mu 1950. Ibi tubisanga mu gitabo cyanditswe n'uyu Padiri Delmas mu yasohoye mu 1950 yise Au pays de Mutara Rudahigwa, Généalogie de la noblesse les Abatutsi du Rwanda, cyasohokeye i Kabgayi mu cyitwaga Vicaria Apostolique
kuri page yacu ya gatandatu. Kurondora aho hantu ni ukwerekana ko ubwo buhanga bwari buzwi henshi, kubwo buvanganzo ari ibigega bibitse umuco w'abanyarwanda bose. Bishatse kuvuga ko ibyo banditse babivanye muri rubanda n'ubwo inkomoko ya bimwe yabaga ari ibwami, ariko byahimbwe n'abantu bo mu byiciro byinshi by'abanyarwanda. Ibwami hagerwaga n'abantu bo mu ngeri zose bakomoka ahantu hanyuranye. Asubiza abashakashatsi bataha agaciro ibitekerezo yakusanyije akiri mu Rwanda mu mpera z'ubukoloni bw'Ububiligi, bitwaje ko ubwo ari iby'ibwami bitarebaga rubanda. Vansina yabasubije ko ingoma nyiginya adakunze kuvuga ibyiza yari yarogeye mu turere twose, dore ko yabyandikiye mu Cyongereza. Vansina yagize ati, moreover, scholars with this attitude ignored the fact that the Nyiginya kingdom exerted the certain impact on most peripheral regions within and even beyond the present Republic of Rwanda, so that sources from the court cannot simply be ignored even for local history. Ibi tubisanga mu gitabo Ian Vansina yanditse yasohoye mu 2000 yacyise Historical Tales, ibitekerezo and the history of Rwanda in history of Africa, kuri page ya 375 kugeza kuri page ya 414. Twagendeye cyane ku bitekerezo no mu mivugo no mu nzira z'ubwiru byandikishijwe Alex Kagame guhera mu mwaka w'1936. Bimwe biri mu bitabo yagiye ashyira ahagaragara kuva mu mwaka w'1943, ibindi mu masomo yatanze muri Kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'indimi kuva mu 1967 kugeza mu 1981. Ni ibitekerezo yabwiwe n'abanyarwanda bo mu myaka yo guhera mu 1930, barimo abiru nka Sezibera rya Rutikanga, umwiru w'umutege banitaga umwene Nyabirungu cyangwa umwiru w'umunyakabagari mu karere k'ubuka Ruhango, Senyakazana ka Mushyo na Kayijuka ka Nyantaba, abasizi nka Sekarama ka Mpumba wavutse ku ngoma ya Mutara wa kabiri Rwogera, agatabara muri bimwe mu bitero bya Rwabugiri na Karera Kabamenya wari intebe y'abasizi ukomoka Gatagara, akaba yakuriye i Nyanza ibwami hombi mu karere k'ubuka Nyanza. Abahimbyi b'ibyivugo bariho ku ngoma ya Rwabugiri barimo Sebaganji ba Bukwegi, abahanga mu bitekerezo by'intambara nka Kamananga ka Sebajura na Nyamuhenda wa Kajeji wabaye umugaba w'igitero cy'imigogo mu Nkore mu 1894, ndetse n'abandi tutarondoye barimo nk'Amanuka wari uzi cyane gusubiramo ibya Rukara rwa Bishingwe, dore ko ari nawe wishe Padiri Rupias abanyarwanda bakundaga kwita Rugigana bikitirirwa Rukara. Ibyo byabereye mu karere k'ubuka Musanze. Ayo ni amazina y'abakera b'ingenzi bagiye bandikisha ubuvanganzo bwa kera, nk'uko Alex Kagame abigaragaza mu gitabo cye yasohoye mu 1975. Iki yacyise Un abrégé de l'histoire du Rwanda de 1853, akaba yaragisohoye no mwaka w'1972 mu cyahoze ari Butare mu cyitwaga Edition Universitaire du Rwanda, kuri page yacyo ya 9 kugeza ku ya 12. Amafoto ya bamwe muri abo aboneka muri Kagame Alex muri icyo gitabo nyine twavuze haruguru, naho ifoto y'umwiru Sezibera ishobora kuboneka muri The Heritage Fate na Coupe. Abo bagabo bombi mu bitabo banditse nibo dushobora kubona amafoto y'umwiru Sezibera mu bitabo basohoye mu mwaka w'1964 kuri page ya 48. Ntabwo ari Alex Kagame gusa byandikishijwe nubwo ari we w'ingenzi, hari n'ibindi tutarondora, harimo ibyatangajwe na Musenyeri Bigirumwami, Padiri Muzungu, Crepo afatanyije na Bizimana, ndetse na Rugamba Cyprien mu kigo cya Inles, Coupe na Kamanzi, Heritage Fate ndetse na Coupe. Ni ngombwa kumenya ibigenderwaho ngo dutandukanye amateka n'isoko, ibyo mu Cyongereza bita source y'amateka. Ubwo buvanganzo bwose si amateka cyangwa se ikizwi nka history, ahubwo ni ibigega byahunitswemo ubuhanga, ubwenge, ubumenyi, ibikorwa dushobora guheraho dusesengura ngo tugushe ku mateka, nk'uko twagusha no ku bindi bitari amateka, birimo nk'ireme ry'ubwo buvanganzo nyine, cyangwa philosophy, anthropology and sociology.
kwandukura ibihunitswe muri ibyo bigega ni umurimo wo gushima, ariko ni intambwe mu bushakashatsi. Ntabwo ari ubushakashatsi bwuzuye, ni igikorwa cyakorwa na buri muntu wese uzi kwandika kandi ubifitiye umwete. Ubikoze aba yandukuye iby'abandi, nta ruhare rwe ruba rurimo, nk'uko bikomeza kuba umutungo wa babandi babiremye, ari bo bahanzi ba kera. Iryo ni ryo hame rikuru mu bushakashatsi bwa gihanga, aho buva bukagera. Ntabwo umushakashatsi nyawe uruvuga gusa ngo niko bambwiye, ahubwo n'ufata ibyo abwiwe cyangwa asomye akabikorera inyigo. Nk'iyo Padiri Alex Kagame yandukuraga igisigo cya Nyakayonga ka Musare, cyakomezaga kuba icya Nyakayonga, ntabwo cyahindukaga icya Kagame. Ariko iyo yagisesenguraga, icyo gihe cyabaga ari cyo gikorwa cye, nk'uko kuba yarandikishijwe inzira z'ubwiru bitamugize umwiru. Reka turebe ibyerekeye ingabo, uko umutwe w'ingabo waremwaga. Iyo umwami kanaka yamaraga kwimikwa, bahamagazaga ingimbi zitarinjijwa mu mitwe y'ingabo. Ahanini hatoranywaga abo mu miryango izwi cyane n'ibwami. Abo bahamagajwe bagahurizwa hamwe, babaga ari hagati y'150 ndetse na 200, bakajya mu itorero. Itorero rishobora kuba rikomoka ku nshinga gutora. Gutora bivuga gufata mu mutwe, kumenya. Bityo itorero rikaba ari ijambo ryavuga aho abantu bitoreza, aho bafatira mu mutwe, ahantu abantu bigira. Bivuze ko muri make byari nk'ishuri. Byongeye kandi itorero ryari urwego rw'ibanze rw'umutwe w'ingabo. Iyo izo ngimbi zageraga mu itorero, bahabwaga izina, bagahabwa n'umutware witwaga umutware w'urugo rw'umwami. Kubera ko ryari itorero rya mbere ry'ibwami, umwami nawe yaryinjiragamo niyo yabaga yarabanje gutorwa mu rindi. Icyo gihe nawe yagombaga kumvira uwo mutware. Hashiraga igihe bakazongeramo andi matorero 4 cyangwa 5. Ayo matorero yahabwaga imyitozo, yamara kuyasoza kongerwamo ingabo zo mu miryango myinshi ya rubanda bavanye mu yindi mitwe y'ingabo isanzwe, kugira ngo zijye kugwiza amaboko y'ayo matorero. Bityo rero rikabamo abanyarwanda barutana, bari hagati y'imyaka 12 n'imyaka 35 ugereranije. Ibi bigaragara mu gitabo Alex Kagame yanditse mu 1952 yise Record des institutions politiques du Rwanda précolonial, cyasohokeye i Bruxelles mu Bubiligi mu icapiro ryitwa Institut Royal Colonial Belge, kuri page yacu ya 34. Uko ibwami babaga batoza amatorero, ni nako no mu batware b'ingabo baremaga andi matorero yabaga agizwe n'ingimbi zo mu miryango ya rubanda. Nyuma y'imyitozo, amatorero yose yahurizwaga ibwami maze bakarushanwa. Hari n'igihe ariko umugabekazi yaremaga ingabo. Nyiramavugo wa kabiri Nyiramongi, nyina wa Mutara wa kabiri Rwogera, yashinze umutwe w'ingabo zitwaga Inzirabwoba mbere yo kuzegurira Nkoronko. Iyo Nkoronko yari umuhungu we. Nyirayikigero wa kane Murorunkwere, nyina wa Kigero wa kane Rwabugiri, yaremye impama kwica, nyuma Rwabugira zigabira Kanjogera, umwe mu bagore be. Ibi nabyo Alex Kagame yabyanditse mu gitabo cye yise Les organisations socio-familiales de la Rwanda, mu gitabo cyasohokeye i Brussels mu Bubiligi mu icapiro ryitwaga Institut Colonial Belge, kuri page ya 178. Iki gitabo kandi yagisohoye mu 1954. Izi ngabo kandi iyo zamaga kuremwa zagendaga zihabwa imyitozo. Mu itorero bahabwaga imyitozo igizwe n'ibyiciro bibiri by'ingenzi: kwiga kurwanira ingoma, kwiga kunoza imvugo y'Ikinyarwanda no kumenya iby'igihugu ndetse n'ibindi. Reka turebe kumenya kurwanira ingoma babyishishaga gute, byabaga bishatse gusobanura iki. Gutoza kurwanira ingoma u Rwanda n'umwami kwari ugutoza gutera icumu, kurashisha umuheto n'imyambi, kumenya gutera inkota aribyo bitaga gusogota, gusimbuka urukiramende, kumasha, guhamiriza, kubana neza. Ubwo mu kubana neza hazagamo gutabarana, gusangira byose ndetse no kudahemukirana. Ikindi bigishaga mu itorero ni ukumenya kunoza imvugo no kumenya iby'igihugu, gutoza kuvuga neza, kujya impaka zitarimo uburakari, kumenya gusetsa, kuvuga no guhimba ibyivugo, kumenya ibitekerezo, kuririmba no kumenya uturere tw'icyo gihe, imigezi ndetse n'imisozi. Nshuti bakunzi bamwe Media TV, rero nadusoje ikiganiro cy'uyu munsi. Tukaba turarikiye igice cya kabiri cy'ikiganiro, tuzagaruka ku buryo ki abana baga bari mu itorero mu Rwanda rwo hambere bahabwaga imyitozo ijyanye n'urugamba,
kumenya kurwanira igihugu igihe cyatewe, ndetse kandi tuzagenda tureba mu gihe igihugu cyatewe hakaba haba uba intwari muri icyo gikorwa ko yahabwaga uburyo yashimirwagamo, yaba abaga barwanye ku rugamba aribo ingabo ndetse n'ababaga ari abahanzi ku rugamba mu rwego rwo gutera umuhate ndetse na murare ingabo. Tubashimiye rero uburyo mudahwema kudukurikira, mukomeze gukora subscribe, like, share ndetse na comment.